Desemba y'umuri 94 mu Rwanda aravuga yuko nubwo hari abavuga ko ari intwari ariko hari abandi batabyemera we ku giti cye ngo yibona ko ari umuntu usanzwe ntimutangare rero kuba ari umunyarwanda ubundi wakagombye kuvugana natwe mu Kinyarwanda ariko ubu akaba avuga mu Cyongereza ibyo ni ukubera ko twashatse kumuvugisha ntibyashoboka batubwiye ko adafite umwanya ariko kubera ko abo yahaye ikiganiro ari bagenzi bacu bakora mu kiganiro cyitwa The Interview hano muri Bush House twahisemo kubagezaho ibyo bavuganye mwabiteguriwe na Alice Ufumugenzi na Yvette Kabatesi ikiganiro kiyobowe na Felenga Kwai I described you as a hero and most people ni sinari kuko n'abantu benshi basoma ibyo wakoze numva nabo bakwita intwari ariko turi mu bihe aho perezida w'igihugu ukomokamo avuga ko utari intwari hari ndetse n'ikinyamakuru cyo muri icyo gihugu nacyo cyakwanditseho kivuga ko witwaje abakitse ku icumu ubakoresha ku nyungu zawe bwite kugira ngo ubone uko uhabwa imidari wowe ubifite Actually, even myself, I never called myself a hero. Erega nanjye sinigeze niyita intwari. Njye nibona nk'umuntu usanzwe. Ari nabyo nashingiyeho nandika igitabo cyanjye, An Ordinary Man, umuntu usanzwe. Ariko ntabwo uri umuturage usanzwe. Ndi umuntu usanzwe. I'm just a hotel manager. Nari umuyobozi wa hoteli wakoze akazi ke nk'uko abiteganywa. Anakomeza gukora izo nshingano mu bihe bidasanzwe bya Jenoside. So you gave shelter. Wacumbikiye abantu ibyo uvuga ko byari mu nshingano zawe ariko ubikora mu bihe bidasanzwe byari no gushyira ubuzima bwawe bwite mu makuba inshuro nyinshi ndumva turi bubigereho mu kanya tubanze twibande kuri iki kibazo ufitanye na Leta y'u Rwanda kuba intwari bitandukanye no kuba icyamamare nyuma y'isohorwa rya sinema ishingiye ku buzima bwawe yaje kumenyekana cyane byatumye uva mu kuba icyamamare ariko birakomeza bisa nkaho ugaragara ko ushobora According to how I can myself nkurikije uko mbona ibintu byifashe mbona ko perezida w'u Rwanda amfata nk'umutera ubwoba nyuma yo guhabwa igihembo cya International Civil Rights ahitwa Memphis muri Amerika ubwo byari mu mpera z'ukwezi kwa cumi mu mwaka ushize ikinyamakuru cya perezida cyangwa kiri hafi cyane ya perezida The Kigali New Times cyahise gishyira ifoto yanjye ku rubuga rwacyo rwa interineti maze cyandika icyo gikise ukuri kuri Rusesabagina ubwo banditse ibitutsi byose bishakiye aho mperewe igihembo cya perezida cyo kwishyira ukizana igihembo nafatiye mu biro bya perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nahise mba umwanzi wa perezida w'u Rwanda ku mugaragaro ku itariki ya mbere ukwezi kwa kabiri umwaka perezida w'u Rwanda nibwo yinjiye muri urwo rugamba rwo kumuharabika ku mugaragaro yavuze ko u Rwanda rudakeneye intwari zicuriwe muri Amerika zicuriwe i Burayi zicuriwe muri Aziya ibyo se bituma wiyumva ute ukurikije ibyo wakoze ubwitange wagize mu gihugu cyawe I take in as just a kind of threat. Njye mbibona nk'iterabwoba bingaragariza ko nteye ubwoba perezida kubera ko yumvaga ko ari we wenyine ugomba gushyikirana n'abantu bakomeye gusa nyuma haza undi muntu wicarana nabo bivuga ko afite ishyari afite ishyari ese ibyo bituma ugira umujinya Well, I'm not, can never be angry. Oh yeah. I can never. Ntabwo nshobora kurakara. Nta nubwo bituma nicuza ibyo nakoze. Kuko nakoze icyo nagomba gukora. Icyo umutima nama wanjye wantegetse. Mary Colline niyo hoteli yonyine yabashije kwakira abantu 260,068 ntihagire n'umwe uhagwa yewe habe no kuhakurwa nakoze ibyo nagombaga gukora kandi sinshidikanya ko hazagira umunsi umwe perezida Kagame akabishyira mu kuri akabyemera mu mwaka w'1994 mu gihe ubwicanyi bwatangiraga wari umugabo w'imyaka 40 uyobora hoteli wita ku muryango wawe usabana n'abakire n'abayobozi mu nzego zitandukanye muri Leta y'u Rwanda ushishikajwe ndetse no kwakira byimazeyo abashyitsi ba hoteli biganjemo abanyamahanga ese wigeze utekereza ko u Rwanda rushobora guhura n'amahano yarubayemo
1993 mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatatu twese mu Rwanda twabonaga ko ibintu byarimo guhinduka cyane kandi tubona ko aho byaganaga hatari heza. Inyeshyamba za FPR arizo ziri ku butegetsi ubu zagiye mu baturage b'Abahutu ku misozi zirabica ku buryo muri uwo mwaka hari abaturage barenga miliyoni imwe bari bahungiye mu gihugu imbere cyane cyane mu nkengero z'umurwa mukuru wa Kigali. Benshi muri bo batangiye kuza mu mijyi basabiriza, benshi barara ku mihanda kubera kutegera icumbi. Icyo cyari ikimenyetso kibi cyane. Now you were in a very difficult position because wari wugarijwe n'ikibazo kitoroshye kubera uruvange rw'amasano ufite y'Abatutsi n'Abahutu. Uri umuhutu, soya ari umuhutu, nyoko yari umututsi, umufasha wawe akaba ari umututsi kazi, abana banyu bakaba bari bavanze. Definitely yego, ariko ntamwe hari kuba ruhari kuko hari abanyarwanda benshi nabo bakomokaga miryango iteye gutyo. Benshi ndetse nta nubwo babihaga agaciro, nkanjye nakuze mbana n'impande zombi kandi nta n'ikibazo byanteye. So in a way this ethnic ibyo rero bivuga yuko ayo macakubiri adashingiye ku kuri. No, it is not really artificial. Oya, ntabwo navuga ko amacakubiri atarafite ishingiro kuko na mbere y'ubukoroni Abahutu bari nk'abacakara b'Abatutsi. Abakoloni baje mu mpera z'imyaka y'igihumbi kimwe na za magana inani bahise bakomeza gutegeka n'icyo bahasanze. Abatutsi bakomeza gukandamiza Abahutu, akaba ariyo mpamvu no mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda ukunze kwitwa umwaka w'ivuguruamatwara ry'Abahutu. Abakoloni bavuye mu gihugu gutyo byagomba gukurikira nk'uko abari bafatanyije nabo b'Abatutsi byari ngombwa ko nabo bagenda. Ibyo bivuga ko hari urwangano rukomeye hagati y'Abatutsi n'Abahutu. Nibyo, urwangano rwafashe intera ikomeye hagati y'Abahutu n'Abatutsi. So the history at umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane wasaga nk'ikirunga kiteze kuruka cyangwa se ikibyimba kigiye guturika. Aho indege ya Habyarimana irasiwe rero biba imbarutso. Mbwira ishyo ya mbere watabaye abari mu kaga, ndetse numvise ko Abatutsi bagera kuri makumyabiri baje kwihisha iwawe, ubwo ibikamyo bya gisirikare bibiri biza iwawe baguha imbunda bakubwira kurasa umuryango wawe. That was on April the 9th. Ibyo byabaye ku tariki ya cyenda z'ukwezi kwa kane ubwo hashyirwagaho leta nzibacyuho. Ikibazo ni uko iyo leta itari ifite aho ikorera, gutyo baza gukorera kuri hoteli yacu, ariko ntibari bafite uburyo bwo kujya mu byumba. Ubwo banyohereje umukapiteni ngo aze asabe ko najya kubakingurira. Namubwiye ko ntashobora kujya kuri hoteli nsize umuryango wanjye inyuma, maze bagemera ko najyana n'abantu banjye. Ubwo twapakiye mu modoka tugana kuri hoteli. Tuhageze ariko nahise mbona amajipi z'abasirikare, maze bose basimbukamo, bose batugana. Wa mukapiteni ahita antunga imbunda arambwira ati wa mugambanyi we, ntituri ukwica uyu munsi, ariko ati fatira imbunda ya Kalashnikov maze uyikoreshe kwica izo nyunzi zose ufite muri izo modoka. Kwambura abantu ubumuntu bwabo mbere y'uko bica. Nari nzi ko ibyo yavugaga bitari umukino kuko ni ijambo ryakoreshejwe kenshi, ndetse no kuri hoteli hari hamanitswe agapapuro nka kari kuri filime Hotel Rwanda. Mu nzira nagiye mbona imirambo imwe yaciwe imitwe, indi yasatuwe mu nda, mbese yishwe urubozo. Ikibazo cyari uko benshi mu bo twabonaga twari tubazi. Twari tumaze imyaka irindwi dutuye muri ako karere, tuzi abantu bose nk'uko nabo bari batuzi. Namaze iminota nk'itanu numiwe. Nyuma y'iyo minota nanze mbwira uwo mukapiteni nti rero wakubyara we sinzi kurasa, kandi niyo nabimenya sinzi niba nagira imbaraga zo kwica nk'uriya musaza. Ubwo namweretse umusaza witwa Michel mpita mubwira nti koko ubu urambwira ko umwanzi turimo kurwanya ari uyu musaza? Hari undi mugore wari ukiri muto wari uhetse uruhinja. Nahise ntunga urutoki ruriya ruhinja namubwira nti koko washaka kumbwira ko uru ruhinja ari rwo mwanzi turwanya? Naboneyeho umwanya wo kumbwira ibyo natekerezaga. Naramubwiye nti ndabumva, hari igihe biba ngombwa ngo ukine agakino gato kugira ngo ubashimishe. Ndabyumva ko munyotewe, murarakaye kandi murarushye kubera intambara, ariko dushobora gushaka ibisubizo kuri ibi bibazo byose dukoresheje ubundi buryo.
Iyi ni inkuru idasanzwe mu by'ukuri igaragaza inyangamugayo. Wari urimo kuvugana n'umuntu waguhaye imbunda ngo ujye kumara abantu. Ese wari ufite icyizere cy'uko umusirikare atari bukurase cyangwa agafata imfunguzo akazitwara? And take the keys off you. Oh, but the keys and everything, the money was in the same hotel. Erega, ntabwo zari imfunguzo gusa. Niyo nyica, nigiye muntu wenyine washoboraga gufungura ububiko bw'umutamenwa bwa hoteli aho amafaranga n'ibintu by'agaciro byari biri. You say that you could see uvuze ko wabonye akanya ko kuvugana ibyo bisaba no kubuzi gusesengura imyifatire y'abantu dore ko nibyo bihe bitari bisanzwe ku buzima bwawe bwari bubangamiwe. Where your life is in danger. I believe in one thing in my life. Mu buzima nemera ikintu kimwe, nta muntu uba mubi mu bintu byose. And so if you look at the kuvuga se ko wakoresheje ubwo bushobozi ubona ko ashobora kuvamo ikintu gishimishije. If you happen to face someone for a minute or two, iyo ubonye umuntu mu munota umwe cyangwa ibiri gusa birakomeye kumenya imyumvire ye, ariko biroroshye kubona intege ze. You got those people. Ubashije kugeza abantu muri hoteli, nyuma yaho hatangira kuza n'abandi benshi barimo abatutsi n'abahutu modere bahunga ubwicanyi. Mu kubakira wigeze utekereza ko hoteli wari uyoboye yarimo guhinduka inkambi y'impunzi, cyangwa se wakomeje gutekereza ko ukiyobora ya hoteli iri mu rwego mpuzamahanga? International luxury hotel. Then I saw the UN peacekeepers. Maze kubona ko ingabo z'umuryango w'abibumbye zari zishinzwe amahoro zikurwa mu gihugu ku munsi wa mbere ubwicanyi bugitangira, n'abakozi b'imiryango mpuzamahanga bahungishwa, nahise mbona ko dutereranywe. Umaze kubona ko mutereranywe nubwo wagerageje kohereza fax ku ngoro y'umukuru w'igihugu cy'Amerika n'umuryango w'abibumbye ndetse no kuvugana kuri telefone na minisitiri w'intebe w'Ubufaransa, ntibagusubize. Wabyakiriye uti? How did you feel about that? I did not have any time to feel bitter or angry. I believed in one thing during the running. Nta mwanya nigeze mbona wo kurakara cyangwa kwiheba, kuko kuvaho jenoside itangiriye nari nzi ko nzapfa, ariko niyemeza ko mbere yo kwicwa byibuze nzakora akantu nubwo ari gato ko gufasha abari mu kaga, kuko buri munsi buri saha wazaga n'ibibazo bishya kandi bikomeye. Each and every day for uti buri munsi wazanaga ibibazo byawo kandi bikomeye, ariko wamaze iminsi 76 ucumbikiye abantu 268. Wabishoboye ute kandi hari abantu bari hanze bategereje kubica? Well, actually, I didn't do anything special. I was trying to convince. Nta kintu kidasanzwe nigeze nkora mu by'ukuri. Nemera imbaraga z'amagambo. Muri ubwo buryo, nagerageje gukoresha izo mbaraga kuganira n'abo natekerezaga gufasha. And you knew a lot of the wari uziranye n'abantu benshi, abasirikare n'abategetsi ba leta. Wakoresheje kukumenyana nabo cyane ko benshi bakundaga kuza muri iyo hoteli. Well, I knew almost everybody. I had my black binder. Nari nziranye n'abantu benshi ndetse nari mfite n'agatabo nanditsemo za aderesi na za telefoni za benshi. Nabikoresheje rero mu guhamagara abo nashoboraga kubona bose ngo ndebe ko hari icyahinduka. Iyo ukora muri hoteli uba ufite umwanya nk'uwo nari mfite. Nari mfite n'ibyo mbashukisha ndetse nk'uko bimeze mu muco w'Abanyarwanda. Iyo wakira umuntu mukaganira mugasangira, burya uba umusizemo umwenda ku buryo aho uboneye ko nawe hari icyo yagufasha ahita akoresha uwo mwanya. Nakoresheje uwo mwanya rero. Ese muri icyo gihe wigeze ugira ubwoba? Fortunately, I did not have that time to sit down and think. Kuko mashirwe sinigeze mbona akanya ko gutekereza ngo naboneraho kugira ubwoba. Hari ibibazo bikomeye byari bihari. Hoteli nta mazi yari ifite. Nagombaga kubona uburyo nasaranganya amazi make twari dufite. Nta mashanyarazi twari dufite ku buryo twatekeshaga inkwi. Ibiryo twari dufite nabyo ntibyari bihagije, kuko twagombaga kugaburira abantu kabiri mu munsi. Twaryaga ibishyimbo n'ibikoti. Hari interahamwe nazo zinyuzaga kuri hoteli buri kanya zitera ubwoba abari muri hoteli. Urumva ibibazo nari mfite icyo gihe. So in a way, dealing with all of that and the ibyo bivuze ko hejuru ibibazo byose wagombaga gukemura yiyongereho nuko nawe wari ufite ubwoba ko wakwicwa, bigomba kuba byaraguhahamuye. Well, I do not know what happened, but I was not sisi cyabaye, ariko sinigeze mpahamuka. What about your umuryango wawe se?
My family, my son at a given time, my wife who was beaten. Umuryango wanje uretse umuhungu wanje rimwe na rimwe n'umugore wanje wakubiswe igihe twakurwaga kuri hotel inshuro ya mbere arababara abandi twakomeje kwihangana turaganira kuko nemera ko burya ko umuti mwiza ku isi ari ukuganira iyo wicaye ukaganira usangira ibitekerezo n'abandi ibyo nibyo twakomeje gukora you were the last one wa nyuma ufiye kuri hotel umaze kwemeza ko abantu bose bagiye ese ibyo ntibyaguteye ishema well at that time I had an idea in my mind that muri icyo gihe niyumvishaga ko abanyarwanda bose bari bitwaye ikigabo bari bitwaye neza aho ngereye hanze ya milikoline narumiwe nahise mbona ko muri milikoline hari ahantu hadasanzwe hari ahantu honyine haticiwe abantu abantu bose bahihishe bararokotse se wumva biguteye ishema no I was not really proud I was really devastated to see what had been oya ntashima binteye ahubwo nababashwe nibyo nabonye byakozwe n'abantu ubwicanyi bw'abantu batagira ingano mu minsi ijana gusa tariki ya 12 z'ukwezi kwa karindwi nibwo jye n'umugore wanjye n'indishuti twiyemeje kugana mu majyepfo y'igihugu aho dukomoka muri urwo rugendo igihugu cyose cyanukaga urupfu igihugu cyose nta bantu bari umuntu ukora ukabije imbwa zimoka zirimo kurwanira imirambo isazi zitumuka twagiye kureba amabukwe ariko tukiri kure twabonaga neza ko inzu z'ebyiri zasenywe duhagize twarumiwe twabonye ko yishwe hamwe n'umukazana we n'abuzukuru be batandatu maze babata mu rwenda twabaye nk'abana bato turarira twahise dusubira mu modoka tugana i Kigali kuri jye rero mu by'ukuri nta shema nabibonyemo knowing that your mother-in-law iyo utekereje ubwo bwicanyi kuba nyoko kuko yarishwa aciwe umutwe wumva umeze tuyitekereje nk'abantu watakaje inshuti y'abavandimwe definitely but me I'm better off than many other Rwandan people birambabaza ariko jyewe numva mfite imana kuko hari abanyarwanda benshi bababaye kundusha nagize imana kubera ko nashoboye guhagarara no kuvuga kandi nta muntu wishe Well, that is a blessing. Uwo n'umugisha w'Imana. And can you forgive the people? Urumva ushobora kubabarira bicanye. Abantu batigeze bagira icyo bakora ngo bahagare ku bwicanyi ndetse n'abafashije bo bicanye. What we need today in Rwanda, the only way to solve such a problem. Icyo dukeneye mu Rwanda, inzira yonyine yo gukemura icyo kibazo ni ugushyira hamwe abahutu n'abatutsi. Abayobozi b'amadini abanyabwenge abakozi ba leta abacuruzi abaturage ku misozi bose bakajya hamwe bakaganira bakavugisha ukuri hakaba n'ubucamanza buboneye bose ibyo bizatuma n'ubwiyunge bushoboka erega abatutsi n'abahutu ntibangana nk'uko benshi babitekereza ikibazo twakomeje kugira kugeza ubu ni ubutegetsi bubi n'abategetsi babi turavugana ku butegetsi buriho mu kanya ariko reka tubanze turangize ibibazo bireba ubuzima bwawe hashize imyaka 12 ugeze mu bubiri bigomba kuba byaragusabye guhindura byinshi mu buzima bwawe n'umuryango wawe especially for me because imagine you are general manager cyane cyane jye ku giti cyanjye tekereza nawe kuba wari umuyobozi mukuru ibyo wari ufite byose ukabita kandi wagira i Buruseli ugatangira gutwara amatagisi nyuma y'umwaka naguze indi tagisi ubwo nzaguha akazi abashoferi babiri nyuma y'imyaka itatu nashinze ikigo cy'imodoka abana bawe si bo babyitwayemo bati abana nabo byarabaguye mu gihe gito bagize ubwoba batangiye kugira umujinya ukabije icyo twakoze nk'ababyeyi rero kwari ukubashyira hamwe tukaganira nabo cyane cyane ku bijyanye na jenoside ubu nakubwira ko bameze neza pe reka dusubire ku kuntu wabaye icyamamare nyuma y'imyaka 10 y'icuraburindi ariko ibyo byose nk'uko twabivuze byarahindutse bitewe na sinema wakoze muri Hotel Rwanda imidari myinshi udushimwe twinshi ibiganiro bigera kuri 200 watanze mu ruhame byahinduye ubuzima bwawe
Well, it has changed my life in a way. Yego hari ukuntu byahinduye ubuzima bwanjye. Kuko kuva natangira gutanga ibiganiro, nagiye njya hirya no hino ku isi, nshaka kumenyekanisha ibibera i Darfur, ibyo mu majyaruguru ya Uganda, mvuga ibiba hose muri Afrika. Ibyo bivuze ko hari ikintu cy'ingira kamaro cyavuyemo. Nabaye umuntu uvugira uburenganzira bw'ikiremwa muntu. And a humanitarian abroad kuvugira ikiremwa muntu hanze ushaka kumenyekanisha u Rwanda ariko se ibyo kugaruka ukajya mu Rwanda byo wavuze ko abanyarwanda bagomba kwicarana bakaganira kuvuga byose bakimira ibyabaye ushobora gusubira ukajya gufasha muri umugambi isuzakirwa neza n'usubira. Well, after all I have seen, nibyo nyuma y'ibyo maze kubona muri uyu mwaka hafi n'igice shobora kutegira umutekano nkuko nabitekerezaga ariko ndebwira ko nzagenda. You've been critical about the Rwandan government. Wane Rwanda wavuze ko nta demokarasi iboneye hari utabera ndetse butanogeye abaturage isarimo ishozi kunegura ibintu biri from afar. I believe that a truth has got to be said. In 2003 in October the president in Rwanda was nibwira ko ukuri kugomba kuvugwa mu kwezi kwa 10 mu mwaka w'2023 umukuru w'Rwanda yaratowe abona majwi agera kuri 95%. Mu bihe bisanzwe iyo ntabwo ari demokarasi. Nari mu Rwanda mu gihe cyo kwiyamamaza nabonye ibyabaye byose abantu benshi abakunzi b'amashyaka ya politiki barafashwe bafugwa n'igisirikare. Ibintu nk'ibi bigomba guhagarikwa niba ushaka kubaka. Yes, and yet yego ariko na n'ubu bigomba kuba bikomeye kongera kubaka u Rwanda kimwe mu bihugu bikenye ku isi. Impunzi zigera kuri 2 million zigomba gusubizwa mu buzima. Ikivi gikomeye cyo gutunganya ubucamanza abantu 130,000 bafashwe nyuma y'itsembabwoko abitwaje ibirwanisho bakomeje gutera bava ku mupaka wa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo, ingabo z'igihugu zishwiragiye inyeshyamba zifite intwaro kandi zihebye hamwe n'iki kibazo cy'amoko yangana ntabwo ari n'ibyoroshye kubaka to put back together. Actually, as I always say, it is not mu by'ukuri nkuko nkunze kubivuga ntabwo biruhije gushyira abantu hamwe. U Rwanda rwahuye n'ibibazo byinshi kandi icya mbere ni ubutegetsi bubi, icya kabiri ni ruswa, icya gatatu kandi gikomeye kurusha ibindi ni ukudahana. Mu mwaka w'1959 igihe abatutsi ba mbere bahungaga abahutu bose baraje batura mu masambu yabo batwara amatungo yabo batwara ibintu byose uko ni ukudahana. What about the outside world? Naho amahanga yo urayavugaho iki? Nyuma y'itsembabwoko ryo muri 1994 amahanga yavuze ngo ntibizongera kubaho. Umuryango w'abibumbye utangira gushakisha aho byapfiriye. Abanyaburayi bafite ubushobozi batangiye kuganira ku cyabiteye bavuga ngo ntibizongera. Never again has turned into again and again and again. Ntibizongere kuba byahindutse kuba. Mu mwaka ushize nagiye Darfur ko nasanze ibiri i Darfur aribyo byabereye mu Rwanda hagati ya 1994 kandi amahanga yose arebera gusa. Byankoze ku mutima cyane ngeze i Darfur mbona abana bagera ku 2000 bigaragambya bafite ibibaho byirabura binini byanditseho ngo murakaza neza abashyitsi bahire ariko dukeneye kwiga. Ibyo ntibiteye isoni umuntu nkawe cyangwa njyewe. Ibyo ntibiteye isoni ibihugu bikomeye bishobora kohereza ubutumwa bukomeye ku butegetsi bwa Sudani bakababwira ngo ya nimuhagarike ibyo kwakoze birahagije. So none rero kuva mu Rwanda muri 1994 ukajya muri Sudani mu 2006 ntabwo ushobora gukoresha ukuntu wamamaye ukumvisha abantu wahuye nabo nk'igihe wahuraga na Perezida Bush akaguha umudari ibyamamare byo muri Hollywood igihe wajyaga gukina filime ushobora kubigaragaza ukabereka ko ubwo ari bwo buzima buriyo ko hari abantu koko bagipfa muri Afrika. We talked about it with the President Bush when I went. Twabivuganye na President Bush igihe najyaga mu biro bye bya White House umwaka ushize mu kwezi kwa kabiri. Twavuganye iby'i Darfur. Mu kwezi kwa kane nari Washington DC hamwe n'abandi bantu benshi. Umwe muri bo ni George Cooley. Twarabivuganye. Mbese nari ndimo kubishishikariza. So this is niwo murimo mushya wawe. That is why I told you then Hotel Rwanda. Niyo mpamvu nakubwiye ko
Hotel Rwanda yabyaye ikintu kigira kamaro kuri iki kuko byibuze ubu ndi umuntu uvugira ikirema muntu Paul Rusesabagina urakoze cyane kuduha ikiganiro Yeah welcome urakoze amwe bashimye Rusesabagina abandi bashyigikiye bivugwa na Leta y'u Rwanda yuko Rusesabagina adakwiye kwitwa intwari nkuko byagaragaye muri sinema yitwa Hotel Rwanda ibitekerezo byanyu rero nibyo twibanzeho ndabashimira mwese kwa mwatwandikiye ndashimira kandi bwana Paul Rusesabagina kuba yemeye gusubiza ibibazo byanyu no kugira icyo avuga ku bitekerezo mwatanze bwana Rusesabagina nkuko mbivuze ndagushimira kuba wemeye kuvugana n'Ivone Ivano urakoze mugenzi dutangire ikiganiro cyacu tubagezaho ubutumwa bwa mbere reka twumve icyo bavuga mu by'ukuri Paul yakoze igikorwa cyiza kandi nta wundi munyarwanda nzi watumye u Rwanda rumenyekana mu mahanga nka kurijya twe tuba mu mahanga byaradushimishije cyane kubona tureba filime ivuga iby'iwacu mu masinema akomeye yo ku isi kandi iriya filime yaduhaye n'akazi abanyarwanda tuba hano muri South Africa kuko ariho igice kinini cyakiniwe ikindi kandi n'iki gihugu cya South Africa cyarayemeye harimo na Amerika muribuka ko Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nawe yayishimye cyane abanyarwanda twese harimo na Perezida bwana Paul Kagame twagombye gushimira no gutera inkunga uriya mugabo kuko yakoze igikorwa cyiza tuvuge ko yenda yakije umufasha we gusa koko harimo abatarabashije kubigeraho kuko cyagiye byari bikomeye ikindi kandi n'umunyarwanda nkatwe kandi akaba yaratubereye umuvugizi wacu mu mahanga ibyo kuvuga ko bwana Kagame atamwemera n'abandi numvise bamushinja ubusa mu by'ukuri bitaye agahinda kubona umuntu wacu w'umunyarwanda wagize igikorwa cyiza nka kiriya aho kumutera inkunga no kumushima ahubwo tukamusebya bwana Paul Rusesabagina njyewe nubwo tutaziranye ariko genda gushima cyane kubona warabashije gukiza abantu muri cya gihe ibintu byari bikomeye nubwo abo wakijije batabyemera ntugire ikibazo wiyumvemo ko wakoreye Imana kandi izakugororera umenye ko nta ukundwa na bose kandi ko na Yesu bamwanze aho yavukiye kandi nta cyaha yari afite ikindi ndangirijeho ndagira ngo mbwire abanyarwanda bose ko kwanga umuntu tumuhora ubwoko bwe ntacyo bizatugezaho ahubwo ko bizatuma duhora n'umwiryane aho twashatse icyaduteza imbere dushishikarire gushaka icyateza imbere imiryango yacu n'igihugu mbere na mbere umuhutu nakora igikorwa cyiza tumushime kandi tumutere inkunga n'umututsi nakora igikorwa cyiza tumushime kandi tumutere inkunga n'umutwa nawe tubigenze gutyo murakoze nige celeste nange nizera yuko ugirirwa neza n'uwayigiriye abagirimana kandi mu bintu nkabiriya umuntu ntagira neza azi yuko azanabaho nkanzwe kuzayiturwa ntabwo rero abantu bagombye gutegereza ko kugira ngo umuntu azagire neza hari ugomba kumusezeranira ngo ubwo mpaye inka nzaguha inyiturano nk'uko tugenza mu kinyarwanda uburyo busanzwe nkeka ko ibyo nakoze jye nabikoze ari ibintu bisanzwe nakoze narakomeje nibera deritiri wa hoteli abakiriya banjye bahinduka uko bigaragara biraboneka niba ndetse hari n'abatekereza ko n'abantu bagize neza kuri jyewe mbona ibyo nakoze byari ibintu umuntu wese mu busanzwe yagombye kuba yarakoze reka tujye ku yindi email email twabonye yavuye kubitwa Aloise Kaberuka reka tuyumve kuri iki kiganiro Rusesabagina arerekana rwose ko ubuhutu bwamugiriye kamaro aho umugore amubaza ati igihe wahishaga abantu muri hoteli ni iki cyakwizezaga kuzabakiza ikindi abeshya nahagira ati abatutsi baryamiye abahutu na mbere ya gikoloni atubwo ubukoloni bugiye n'abatutsi bagomba kujyana nabo kandi yagera ahashaka kumvisha ko we ashaka justice ati abahutu birukanye abatutsi babatwarira amasambu ahagereye mu buhunzi ko wumva yafunguye ikigo cy'amamodoka za tagisi ayo mafaranga yayakuye izindi mpunzi ko zihunga nta mafaranga angana atyo ziba zifite aho abo yakizaga ntiyabacuje cyangwa akaba yaribye amafaranga ya hoteli ese ubundi manager wa hoteli ashobora kubona amafaranga agura amatagisi angana atyo ndabibutsa ko mu Bubiligi kugira ngo ukore taxi hari icyo bita plaque taxi kigura hafi ibihumbi 30 by'amayero ukagura n'imodoka nshya n'itegeko kandi we yaje anagura n'inzu ku bwanjye sinzi icyo Rusesabagina agamije kuko ubushize yabwiye abanyarwanda ko agiye guhimba ishyaka none ngo agiye guhagararira ikiremwa muntu
ikindi yari yavuze ko afite amafaranga yo gufasha abanyarwanda ni kuko atayoherereza za ONG cyangwa ibindi bigo byita gufasha abagowe mugira amahoro mbereye kucyanyuma aravuga ku mafaranga mfite yo gufasha abanyarwanda Fondation Rusesabagina ifite amafaranga ni koko yo gufasha abanyarwanda yo gufasha imfubyi za genocide yo gufasha ababyeyi bapfakajwe na genocide yo gufasha abantu bakeneye abana bakeneye kujya mu mashuri kwiga ahubwo aramutse abishaka nkuko n'umunyarwanda yose ufite uburenganzira ashaka kumenya uko konti ziriho ayo mafaranga zikora yabisaba mu buryo bwemewe n'amategeko kuko izo konti zicungwa na avoka wanjye avoka wanjye yamuha rwose imibare akamwereka ati dore amafaranga twabonye dore icyo yakoze dore aho ibintu bigeze dore aho tugeze n'ahangaha ntabwo rero ibintu nk'ibyo ngibyo umuntu abivuga kuri radiyo cyangwa kuri televiziyo ubusanzwe nta nubwo twagumye no kubivuga ngo tunabigarukeho kuko ibyo ni ibintu byo kugira neza kandi byo kugira neza ineza iteka ryose igenirinda yuko iba indirimbo neza ntigomba kuba indirimbo ikindi avuga aravuga ibintu by'amamodokari naraje ngeze mu Bubiligi ngura taxi nitwara umwaka nyuma y'umwaka urangiye naguze indi taxi indi ya kabiri flat taxi ntabwo igura amafaranga angana n'amayero 130 ibindi bya bindi byutwara icumu rya shebuja ngo ushyiraho n'agakirigishwa ke naguze plaque ya mbere amafaranga y'amabirigi icyo gihe twakoreshaga amabirigi 75,000 75,000 ni amayero tuvuge ageze mu 18,000 n'amagana arenzeho dushatse twavuga 20,000 ubundi umuntu uzi icyamugenza kimugenza wazindutse w'umugabo agiye gukora akaba azi icyo ashaka kugeraho afite umushinga aramutse ari gutwara taxi Buruseli akorera amafaranga angana n'amayero nibura 150 iyo yikorera afite umugambi ushatse wafata 50 yose ukahari umusoro irindi 100 uramutse ubishyize ku ruhande buri munsi nyuma y'ukwezi ukoze iminsi 25 ndetse no ku cyumweru wiba ntabashyitsi ufite kuko ubuze aho ushaka kugera ukiyiba nko umuntu nyuma ya saa sita ukagenda ugakorera irindi 100 nyuma y'ukwezi usanga wakoze iminsi 25 uba ushyize ku ruhande amafaranga angana n'amayero 2,500 ukubye n'amezi 12 bibaye n'amahire birangana n'aya mafaranga avuga 30,000 aguze plaque iyo ufite plaque ushobora no kujya mu masosiyete ya leasing ukagenda ugafatamwo imodokari ukayikoresha ukazajya nayo mu byo uyishyura buri kwezi ntabwo rero uyu muntu afite experience nk'uko abivuga atabizi nabo apartement mfite i Buruseli izo ni na apartement naguze mbere ahubwo ntabwo abizi mbere y'uko nza hano nari mfite apartement i Buruseli nazo icyo cyanyoroheye nazo mpamvu nahungiye mu Bubiligi bikanyorohereza n'ibibazo byose kuvuga rero ngo diregiteri wa hoteli ngo ntabwo yagira amafaranga kuko diregiteri wa hoteli atagira amafaranga hari ubwo gato yuko ahubwo hari umurusha guhembwa umushahara mwiza ntanacuruza agapara yewe umugore wanjye yari afite farumasi kandi nanjye nari namaze gukodesha na diplomate nayikodesheje igihe kingana n'umwaka n'igice niba twari dufite na farumasi niho twaracuruzaga iyo farumasi yari i Kigali farumasi La Rose yari farumasi ya Rusesabagina Paul urumva yuko uwo muntu ahubwo akwiye kubabiriza neza akamenya uko abantu bagiye babaho kuko na mbere ya 64 nari mfite busheta hari ibintu byinshi cyane atazi azambaza ahubwo mu gicuti noneho ugiye mu gicuti azamusobanurire ibyo atigeze agira umwanya wo kumenya niyo mpamvu ngira ngo yandikiye imvo n'imvano ni umwanya mwiza wo kubivuga nanjye namusobanuriye rero urumva yuko kuvuga ko umuntu utunze ibintu bingana bityo ngo atabona amafaranga ngo amayero 40,000-50,000 bari ukubeshya tujye kuri kiriya cyo hejuru yavuze cy'abahutu n'abatutsi ushobora kujya usubiriramo we aravuga ngo ikindi abeshya naho agira ati abatutsi baryamiye abahutu na mbere ya gikoroni ati ubwo bukoroni bugiye n'abatutsi bagombaga kujyana nabo kandi yagera aho ashaka kumvisha ko we ashaka justice ati abahutu birukanye abatutsi babatwara amasambu aho yabivuze mu mvugo ye ariko rero nanone itanyuranye cyane n'ukuri nta wirengagiza yuko mu Rwanda habaye ubuhake hakabaho ubuja ayo magambo ntabwo ari igihe uyahimbye sinange bayaremye nta wirengagiza yuko abakoronize baje mu mwaka
w'igihumbi magana munani na mirongo munani na gatanu iyo ngiyo hirya mu myaka hafi ijana n'indi ishize abakoloni baje ntawirengagiza yuko baje bagafata umuntu wari usanzwe n'ubundi ahatse undi bakamukoresha kugira ngo nanone bakomeze bakandamize uwakandamizwaga ntawubyirengagiza kuko ibyo ni amateka sitwe twabikoze nayo magambo si twayahimbye twarayasanze jyewe nawe ndumva ibyo bitutabitindaho cyane icyatumye abantu bahunga muri mirongo itanu n'icyenda ni uko abanyarwanda bamwe abazungu bari barabakoresheje kugira ngo bakandamize abandi banyarwanda aho yitera agahinda nuko ibyo bintu byose amateka nk'uko nabivuze kandi uzahora mbisubiramo amateka tugeza twigisha ngo n'abafashe ubutegetsi icyo gihe bavuga bati kuti ibintu byarabaye ubwo rero byabaye reka twongere twe kongera gusubira mu bintu byabaye mbere y'ubukoloni hari ikindi avuga hano avuga ko ubuhutu bwawe nibwo bwakugirira akamaro muri uko gushyira abantu muri Hotel de Mille Collines ibyo niba ubizi ntabwo najya sinabitinda kuko ntabizi ntabwo sinjya aritwaza na rimwe ubuhutu bwanjye kandi nta n'ubwo nigeze mvuga ubuhutu bwanjye ni nawe uhumbugiye numva n'ubiryo jambo ari byabwerereye hanyuma se kuri iki kibazo bavuga ngo hari ahantu wavuze ubushize na n'ubu nawe yabisubiye ngo abahutu birukanye abatutsi babatwarira amasambu bakavuga ko ibyo ngibyo ari urwitwazo gusa mu magambo wavuze ntabwo ya byo si urwitwazo mu magambo ibyo nabivuze ibyo ngibyo muri mirongo itanu nacyo gitera agahinda nabivuze mu ndondo ngenda nasubiramo ni uko muri mirongo itanu n'icyenda abantu abazungu bagiye n'abatutsi bagiye bamwe benshi noneho abahutu bakaza bakajya mu byabo umuntu akaza akajya mu nzu atubatse umuntu akaza akajya mu isambu atigeze agabana aho kugira ngo komine ifate umuntu wibye isambu y'umutware wahunze ikayifata ahubwo igahindura nyirayo ikayivana kuri nyirayo nyawe ikayiha wawundi kuri njye wabaga yayibye igitahinda nanone ni uko ibyabaye muri mirongo itanu n'icyenda ibyabaye muri mirongo itandatu ibyabaye muri mirongo itandatu na rimwe bikaba muri mirongo itandatu na kabiri bikongera bigakomeza bikaba no mu mirongo icyenda na kane byabaye n'uyu munsi bikaba kikiba reka dukomeze ndabona iminota irimo kugenda reka tujye ku bundi butumwa mbanje kubasuhuza nabashimira ku kiganiro cy'imvo n'imvano twese dukunda tariki ya munani z'ukwezi kwa karindwi muri uyu mwaka mwatugirijeho ikiganiro cya Rusesabagina ariko cyanteye kwibaza byinshi bituma mpera mu gihirahiro ubwo twumvaga twese ko Bushe yamuhaye igikombe cy'ubutwari narishimye numva ko abazungu nabo batangiye kumva ko hari abanyarwanda barwanye aho bo bananiwe bakarokora inzirakarengane mu bihe bigoranye ariko budakeye kabiri numva abandi banyarwanda barabyamagana ngo nta n'umwe yarokoye nyamara urebye filime yakinnye usanga yari intwari ifite kwitanga kudasanzwe ibyo aregwa ngo yitirira ibyo atakoze rero aramutse ari ukuri byaba ari ugukina hejuru y'amaraso y'abanyarwanda icyifuzo cyanjye ni uko uwo mugabo yaza mu rwanda agatanga konferanse tukamubaza by'amashirakinyoma ukuri kukajya ahagaragara ndetse n'abo yaba yarokoye bakagira ubutwari bwo kubyemera naho ubundi ubu tumubonamo ubutwari bwo mu mafilime nkaba Chuck Norris Rambo na Schwarzenegger uwatwandikiye yitwa Sam Noheli uyu sinsubiramo ariko ndabona afite icyifuzo aravuga ati wari ukwiye kujya mu rwanda ugatanga ibiganiro ntibakubone nk'abariya abandi bakina za sinema ibyo ubivuga wiki kujya mu rwanda ntabwo ari ikibazo n'ubundi nzajya mu rwanda kuko n'ubundi nari ndi mu rwanda muri bibiri na kane mu kwezi kwa munani nibwo navuyeyo nibwo mperutseyo n'ubundi gusubira mu rwanda nzasubirayo ariko rero ntabwo umuntu asubira mu rwanda ari uko umuntu amubwiye ngo uzaze ejo cyangwa uzaze ejo bundi kujyayo ko nzagera rwose bijya bikomeye kuko hari ubwo avuze ko utinya kujyayo kubera umutekano wawe umutekano wanjye nyine numara gutungana icyo kibazo nikijya ku ruhande cy'umutekano icyo kibazo cy'umutekano nikijya ku ruhande n'ubundi nzajya mu rwanda kujya rero icyo kibazo gishobora gutungana none gishobora gutungana ejo gishobora gutungana ejo bundi uyu munsi byagiye mu buryo nzasubira mu rwanda undi watwandikiye aragira ati Rusesabagina wenda nawe azahinduka ariko kugeza ubu ndabona ari mu nzira nziza yo kuba abanyarwanda bakwiyunga erega ava no mu miryango ubundi ishoboka kumvikanisha abanyarwanda ndavuga imvange naho abandi bakomoka mu miryango itagira ubundi bwoko ngo ubwabo nibwo buzima murasekeje nimwe baba ahubwo kuvuga ko umuhutu cyangwa umututsi adakwiye kubaho kuko mutandukanyije ubwoko uzabaho ute se abatutsi cyangwa abahutu uzabashyirahe
mukwiye koroherana mugaturana nta kwitana bamwana binyenzi cyangwa igipinga ese nimubona ko ubwo zizajya zisimburana ndavuga ingoma hari urupfu rw'abavuyeho ubwo se ninde bitazageraho ni bimwe ngo ruri abandi utakwibagiwe mukomere nabaganizaga mwa banyarwanda mu oyo ntabwo aduhaye izina yurugikara ko adashaka ko izina rye rivugwa kuri radio ariko sinzi bwana Rusesabagina icyo uvuga kuri ubwo butumwa yatugejejeho ndumva ubutumwa bwe ntabwo nabutindaho cyane ariko icyo navugaho gitoya nuko ari we ari nabandi bandi bagombye gutekereza ku bintu by'amoko byaba abantu bavanze cyangwa batavanze kuvangwa n'uburenganzira bwawe n'uburenganzira bwanjye kumuhutu n'uburenganzira bw'uwari we wese uri we cyangwa kumututsi nkeka ko ikibazo cy'amoko tutagombye kuba ari cyo twitwaza ngo ari cyo dushyira imbere icyo twagombye gushyira imbere ahubwo ni nyabutatu nyarwanda cyangwa inyabune ushatse wabyita inyabune kuko hari n'abandi bantu babyiyemeje nabo bakemera kuba abanyarwanda ntabwo nakwemerana nawe cyane kuko jyewe ikibazo cy'amoko atari ntajya ngishyira imbere na rimwe ariko haba harimo akantu k'ukuri kubera ko niba uvanze itekuza buvuga uti hariya ni kwa data hariya ni kwa mama ndumva ntashobora kubahemukira aramutse ari ukabyumva byaba ari byiza mu ruhande rwe nk'uko wabyumva ariko igihe numva yuko nta muntu n'umwe wagombye guhemuka uwitwa Jean Bosco rwa Gatare nawe yatwoherereje ubutumwa bukurikira mu kiganiro cyanyu giheruka narumiwe numvise imvugo ya Paul Rusesabagina aho avuga ko Paul Kagame amutinya kandi amufitiye n'ishyari nakumiro gusa sinirwa nsubiramo amateka y'uwo mugabo kuko namwe murayazi cyane yaza kuba aratabaye abantu bangana kuriya ntabwo ubwo butwari yari kubushimirwa n'abanyamerika bifitiye ipfunwe n'ikinamico cy'ibyo bakoze igihe kiriya jenoside y'abatutsi bo mu Rwanda nawe kandi yaza kumva koko afite ishema ry'ibikorwa bye muri Mirkoline ntabwo yari guhitamo ubuhungiro ahubwo yari kuza kwishimira igihembo cye hamwe n'abo yita ko yatabaye iriya mvugo ye rero irerekana ko yumva arageze ku rwego rw'umukuru w'igihugu cyacu kuko asigaye yigereranya nawe kubera igihembo yahawe atanakigenewe icyo namubwira ni uko akwiye kumenya yuko igihugu cyacu kitakigendera ku makinamico avuye mu bindi bihugu kabone niyo cyaba ari igihugu nka USA kuko nta kindi bitumariye usibye ayo makinamico agendana n'amaco y'inda sinzi icyo bivugaho Rwanda Rusesabagina ibyo ngibyo icyo navugaho kuri ibi ngibi gusa ni uko ingoma yose igirawo umuntu yakwita bangeze uwimye uyu rero ngeze uwimye ubona yuko niba umuntu ari perezida abandi batagomba abandi bose bagomba guhanagurwa bakavaho bakava ku marisiti ntibazagira ahandi hantu bagaragara abandi baturage bose ntibagira ahandi hantu bagaragara kugira ngo umuntu abe perezida ni uko aba arabonye igihe cyo kugaragara igihe kakorera ahubwo uyu muntu nawe ubwo yisuzugura niba abona abantu bavuze ko perezida avuga neza nabo bakavuga neza bikaba ikitwa icyaha uko nawe ashobora kuzumva umunsi umwe yuko adashobora kuvuga neza ariko hari icyo avuga ku banyamerika bananiwe gutabara abanyarwanda bari mu kaga none barimo kuguha umudari bagushimagiza akantu k'ukuri ubona muri ibyo bintu avuga akantu k'ukuri avugamo akavuga akantu k'ukuri avugamo abanyamerika nibyo amerika ntabwo yatabaye abanyarwanda mu gihe agomba kubatabara ariko imwe mu mpamvu zatumye amerika itatabara abanyarwanda mu gihe agomba kubatabara n'abanyarwanda bafite uruhare hari ahangaha nakwibutsa conference de presse yakorewe i Washington DC mu kwezi kwa kane kwa 1994 ikozwe n'abantu bo muri FPR ibyo bintu bikaba byanditse muri archive igihe bavugaga babwiraga amahanga yose ngo amahanga azatabara mu Rwanda uzaza mu Rwanda uziyangaja azaba aje kurwana na FPR kuko nta batutsi bo gukiza ngo abatutsi bose barapfuye barashize ibyo twababwiye rero iyo niyo mesaje twabahaye niba natwe tubifitemo uruhare nkeka ko natwe twagombye ahubwo kongera kwicara tukisubiramo nkeka ko natwe ubwo twagombye kwishyira mu kibazo tukabanza tukibaza tukisubiza tukareba uruhare dufite muri biriya tukareba n'uruhare rw'amahanga mbere yo guhora dutekiteka iteka ryose akandi kantu avuga hano mbona abandi akaba gafite ishingiro cyangwa uburemere avuga ati kumva ko ufite ishema ku bikorwa wakoze muri Mirkoline iyo wumva iryo shema ntabwo wari guhitamo ubuhungiro ahubwo wari kujya kwishimira icyo gihembo mu Rwanda hamwe n'abandi banyarwanda batabaye ntabwo buryo umuntu ava i Kigali ari uko yishimye kuko iyo biba kwaza twishimye
banhabagiye banatashye mu Rwanda muri 1984 iyo biba kuhava mu bihe byiza umuntu abona uko abona ko bihe bikiri byiza atereka agiye nihungire mbe nigire kuhande muri 1994 mu kwezi kwa gatatu navuye Burundi n'umugore wanjye n'umuhungu wanjye mutoya ku itariki ya 31 nimwe z'ukwezi kwa gatatu hari kwa kane mu gitondo kwa gatatu cy'umuri gikurikiyeho nibwo Habyarimana bamwishe genocide itangiye icyo gihe sinari icyo gihe nabona ari gutaha Rwanda ubundi nyuma y'amezi atatu ya genocide ya minsi ijana iyo mba umuntu udashaka iyo mba umuntu udashaka kuguma mu Rwanda iyo mba umuntu udashaka kubaka ushaka kugumana udashaka kugumana n'abandi ngo nubake dukore u Rwanda rushya banarigendeye kuko nari mfite ubushobozi bwose bwo kugenda icyo gihe kuki nagiye muri 1996 hari ubwo se umuntu apfa kugira atya gusa umusaza nkanjye wari utakigira n'ubushobozi bwo kongera kujya gutangira bundi bushya gutangira gusaba kandi kazi n'imibereho mishya kujya gutangira gutangira ubuzima mu buhungiro iyo mbuhungamana nahunze muri iyo myaka ya mbere ibiri yakurikije genocide ariko ngira ngo niba intambara yabaye ugahunga hanyuma ugahunguka ukongera ugahunga muri 1995 nk'uko bivuga wadumwe nahunze gihe muri zisi nigeze mbunga n'icyo nyine ahubwo n'icyo nyine mubwira nuko nigeze mbunga mbere nge nahunze kuko byari ngombwa ko mbunga igihe cyarageze mbona nta mutekano ngifite gusa umuntu yaza kukwica ndakwanga ishobora kubamo ndagukunda umuntu yaza kukwica akavuga ati uyu munsi nzaguhitane ukavuga ngo n'ejo nazazamusha wagize ibibazo by'umutekano rero reka twumve ubundi butumwa ku bya Rusesabagina ngira ngo twahe igihe nyakubahwa perezida wacu akazareba nawe uko yaha umudari Rusesabagina nk'uko baherutse kuwuha umusaza ntibuka izina wahisha abantu ijana ikindi abatemera ibyo Rusesabagina yakoze bazamunyomoze kuko abarokokeye muri Milkoline barahari muzababazi ubwo butumwa ni bugufi hari icyo uvugaho hari icyo nabuvugaho kuko aravuga ngo yahawe umwanya perezida wa repubulika akazampa umudari ubu akazampa umudari ibyo ndumva umuntu simbizi niba no kuvuga abantu ba Milkoline kuvuga umudari kuvuga abantu ba Milkoline njyewe ikintu ubwo butumwa nabuvugaho cyane cyane iyo bigeze ku bantu ba Milkoline icyishimisha ni kimwe gusa njyewe nta muntu nakijije njye nafashije abantu gusa icyishimisha ni kimwe gusa nuko Milkoline ariho hantu honyine hari abantu benshi b'inzego zose kandi bazwi cyane bari barimwo abanyabwenge b'ingeri zose abantu b'abacuruzi bahambaye mu nzego zo hejuru abanyapolitike bazwi kuko muri Milkoline abasoda bacirwa bavugaga yuko aribo bica barahagendaga cyane interahamwe zarahagendaga cyane kuba abo bantu barahagenze bakanyura kenshi kandi ntibagire umuntu bahica kandi bikaza kugaragara ko ariho hajya gusa naho ari honyine cyangwa hamwe muri hake cyane hatagize umuntu ugira icyaba ni icyo cyonyine gusa nshimira Imana ariko haravuga ko ndasubire kuri bya bindi uko ubuhutu bwagufashije kugira ngo batagutera cyangwa badatera Milkoline kuko barazaga cyangwa barusengiye ubushuti n'abari abantu babicanye bakavuga bati hariya nuko Rusesabagina ntabwo tubajya kumuhemukira iyo aba bantu bose b'abahutu twaragize amahirwe nabo aho bari bari ntihagire ugira icyaba nta munyarwanda n'umwe wari gupfa muri 1994 muri genocide uyu muntu rero ndamwibutsa ko muri Milkoline niho honyine abo bahutu bose yaba barakoze ibyo bagomba gukora cyangwa abatutsi bose iyo yaba barakoze inshingano zabo ntabwo impaka turimo tujya twari kuzijya hari uwatwandikira nano navuga kuri ibyo bya Milkoline navuga ati wavuze ko wabaye wa nyuma kuva muri Milkoline biri muri ubu butumwa bukurikira reka tubwumve njye ndi umurundi nkaba mba muri Norvege nashimishijwe n'ikiganiro cya Rusesabagina ibyo avuga kuri njye mbona ari ukuri kandi ingorane zo mu Rwanda no mu Burundi mbona ko ari zimwe mu bijyanye n'amateka y'abahutu n'abatutsi baba abahutu barishe baba n'abatutsi ndetse barishe muri rusange bari bakwiriye kubabarirana cyangwa se umuntu wese wishe yaba umuhutu yaba umututsi agacirwa urubanza rukwiriye nk'uko yabivuze hari ubutegetsi bubi n'umuco wo kudahana ubwo nanjye niyongereramo yuko n'iyo guhana bibayeho hahanwa ubwoko bumwe ubundi ntibukurikiranwe n'amategeko bitewe n'ubutegetsi buriho muri icyo gihe
kandi n'ubu niko bimeze nibwo rero bwa butegetsi bubi udashaka guhuza abaturage ariko nkaba nashakaga kubaza ikintu kimwe ko numvise ko ari we wabaye wa nyuma kuva kuri hoteli abandi bantu bose bamaze kugenda ese bagiye hari ibihugu runaka bagiyemo cyangwa se ambasade z'abakiriye bavuyemo se FPR yamaze gufata Kigali ndashaka ibisubizo kuri ibyo bibazo byanjye hanyuma rero ndangije mushima mpamagarira abanyarwanda n'abarundi kumera nkawe mu bijyanye no kutabagama na cyane cyane kutareba ubwoko iyo turimo kugira neza twese twari mu ishusho ry'Imana kandi iyo turi hano iburayi abazungu babona twese ngo turabirabura iby'ubuhutu n'ubututsi ntabyo bashobora gutandukanya ushobora kubona umuhutu utavanze na gato ukabona asa n'abatutsi cyangwa se umututsi nawe nyine utavanze na gato ukabona asa n'abahutu niba hari icyo bakuvuga mbere yo gusubiza ikibazo umugabo yabajije umugabo urebije ubutumwa bwe nibwo butumwa ahubwo abantu benshi bagombye gufata bakabugira ubwabo nanjye ngira ngo niyo mpamvu nabugize bwa nyuma muri iki kiganiro buri wese akaba ari bwo butumwa yitwaza akaba ari cyo yabwira mugenzi we navuye kuri mikorine muri mwijipe ya minwari yagiye inyuma y'ikamyo ya nyuma yavuye yabaye muri evacuation zabaye muri mikorine ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa gatandatu nyuma ya saa sita yari itwawe na kapitene senyo nagiye mara igihe kijya kugera mu byumweru bibiri cyangwa birenzeho gatoya ikabuga hamwe n'umugore wanjye n'abana aho ikabuga hagezuruka na FPR icyo gihe ikabuga hayoborwaga na FPR baba hashize nk'iminsi nk'itatu cyangwa ine bafashe Kigali ubwo nibwo twongeye dusubira mu mujyi yewe ntangira kongera gukora isuku mu mahoteli ya Sabena kuko nari directeur general mu mahoteli ya Sabena noneho ubwo ntangira gukora isuku muri za mikorine na za diplomate ubwo ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa karindwi nibwo twafunguye turongera turakora ntawe nigeze njya sinavuye mu Rwanda nk'uko abantu benshi babonye Hotel Rwanda babibona Hotel Rwanda ishaka kwerekana yuko nahavuye nkajya muri Tanzania ntabwo nigeze mpava nahise ahubwo ngaruka mu mujyi nkomeza akazi kanjye ndongera ndetse mpamara imyaka ibiri n'amezi abiri arenzeho zahavuye kugeza ubwo naje mu Bubiligi mfunze muri 1996 mu kwezi kwa cyenda uyu nguyu yabazaga abantu kuko wabaye uwa nyuma abo banye mwari kumwe mwajyanye ikabuga nkurikije ibyo yanditse hano abantu bose bagendaga bavuye muri mikorine babajyanaga ikabuga hari bamwe babishoboye bagira amahirwe yo kubona ikintu gitwaga ikibari muri icyo gihe ikibari rwa rwandiko rw'inzira rutangwa na FPR wo kugira ngo abantu bage za Kampala na za Nairobi bitegere indege bigira aho bashatse cyangwa se bigumye aho ngaho ntabwo igihe nabaye umwe muri abo bantu ariko bamwe barabibonye ibyo bibari bashobora kwambuka baragenda bajya za Bugande ariko nabo FPR imaze gufata Kigali abenshi muri bo bahise bagaruka mu Rwanda ndagushimiye cyane Bwana Rusesabagina ndabona n'isaha y'imvo n'imvano yarangiye ndagushimiye kuba wemeye kuvugana n'imvo n'imvano ndagushimira kandi kuba wemeye gusubiza ibibazo by'abantu bandikiye imvo n'imvano murakoze cyane nyuma y'ibiganiro bibiri twabagejejeho uyu munsi twahisemo kubagezaho ubutumwa bw'ibivugwa kuri ibyo biganiro twavugishije kandi bamwe mu bakunze kuvuga n'abatwandikiye ndetse tujya no mu Rwanda tuvugisha leta y'icyo gihugu iki kiganiro mwagiteguriwe na Ali Yusufu Mugenzi reka mpere ku butumwa bwa email bwumva radio BBC wasabye ko tutavuga izina rye ibiganiro byombi mwagiranye na Bwana Rusesabagina narabyumvise ntabitinzeho rero icyo Paul Rusesabagina apfa na Paul Kagame si ikindi n'utabyumva yabireba aramuhora ko Paul Rusesabagina ari umwe mu bahutu barokora abatutsi bo muri 1994 bityo bikaba byaramuviriyemo kwakirwa no gushimwa n'abategetsi bakuru ndetse n'abaturage ba Amerika ku icyo gikorwa ikindi nakongeraho abanyamerika bashimye Rusesabagina ko yatabaye abicwaga ntibamushimiye ko yakirije abatutsi aha ndashaka kuvuga ko umuntu wese ari umuntu yaba umuhutu yaba umututsi imbere y'abanyamerika kuba abahutu bose bitwa bicanyi imbere ya FPR nyuma Rusesabagina akerekana ko atari byo nibyo birya Kagame FPR inkotanyi ikaba ifite ubwoba ko Rusesabagina azakomeza kumvisha abanyamerika amarorerwa ya FPR inkotanyi bityo Amerika ikaba yabafatira ingamba
ngibyo ibituma ba Paul bombi bahanganye. Twakiriye n'ubutumwa bwa Jean Bosco Rwagatare uri mu Rwanda. Rwagatare yatwandikiye no mu kiganiro cy'ubushize, ndetse ikibazo cye tugiha Paul Rusesabagina aragisubiza. Ariko Rwagatare avuga ko atanyuzwe n'ibisubizo cyatanzwe na Rusesabagina. Yanyise ngo ngeze uwinyi. Byarakurakaje? Ntabwo byambakaje, ahubwo navuze yuko byongeye kuntangaza. Gute? Kuki umuntu avugishije ukuri, we yumva ko umuntu ahako ari ugutsinda. Rero navuze yuko yahawe igihembo atari akwiye. Ntabyemera rero. Navuze nti yaza kuba mukwiye, ese yatabaye nde? Hari umuntu yahagurutse ajya gutabara. Ni abantu bahungiye muri Korine barahamusanga. Abo bantu baranahari. Ahubwo igitangaje ni uko hari n'amakuru avuga yuko yanabishyuzaga. Ariko abo yishyuje barahari. Niyo mpamvu ko uvuze ko uwo mudari yishyuje igihembo bamuhaye atagikwiye, kubera yuko nta muntu yatabaye ntiyigeze ahaguruka ajya gutabara umuntu. Rwagatare ati kuki mudashaka abari muri Korine mukabavugisha ko bahari? Mukanya turavugisha bamwe muri bo. Ariko hari n'ubutumwa bwa Rutebesa Bosco uri muri Amerika, nawe yadusabye ko twashakisha abari muri Korine, ndetse ngo bamwe arabazi. Jyewe nabaye mu Rwanda, mbere yaho nabaye mu Burundi, nari impunzi ishyigikiye FPR. Ntashye mu Rwanda nahuye n'umukecuru n'umukobwa we barokokiye muri Korine. Twaraganiriye icyo gihe Paul ntawe nari nzi, ntibigeze bamuvuga. Gusa jyewe kuba bariho babikesha we, kuko yari afite kuba yareka bica kwinjira bakica. Aba bantu bariho ndumva BBC ikwiriye kubaha ijambo igashaka abavuga ukuri. Ndumva uriya mukecuru yavuga ukuri n'umukobwa we ni umutemu wendo Jehova, kubera ko baba neutre mu by'amoko na politiki, bashobora kuvuga ukuri batuye Nyamirambo. Njyewe nshyigikiye Paul n'ibyo akora ku isi hose ngo abantu babane mu mahoro nk'uko tubayeho ino muri Amerika. Amiel Nkuriza uri muri Suwede ngo ikibazo cya Rusesabagina yatangiye kucyumva akiri mu Rwanda aho yakoraga itangazamakuru. Ati koko bashakishije abari muri Korine icyo gihe mukabavugisha. Nitwa Amiel Nkuriza, nari umunyamakuru mu Rwanda, ubu ntuye mu gihugu cya Suwede. Ngushimiye ikiganiro na Rusesabagina wagejeje kubumva BBC tariki ya 8 n'iya 15 Nyakanga 2026. Sinzi niba muri programu za BBC muteganya kongera kugirana nawe ikiganiro. Biramutse bishobotse, wamutubariza ikibazo cy'amatsiko yanze gusubiza mu mvo n'imvano yo kuwa 15 Nyakanga 2026, kerekeranye n'uko ngo haba hari abantu bari bihishe muri Korine akajya bacuza. Impamvu y'iki kibazo nuko nanjye nkiri mu Rwanda izo nkuru zangeragaho, ariko nkabura uko nabonana na Rusesabagina ngo agire icyo azimbwiraho nzitangaze. Ngo nubwo nta muntu waguye muri Korine, ngo mu bari bahihishe yaba yarabishyuzaga uburyamo n'ifunguro kugeza ubwo imitungo bari bafite ibashizeho burundu, ndetse na bamwe ngo bakagerageza kuhava kubera ko Rusesabagina yabamereraga nabi mu rwego rwo kubishyuza. Ku bwanjye Rusesabagina ndamuzi neza, dore ko ari n'uw'iwacu ahitwa mu Kabagari. Ubutwari bwe simbushidikanyaho, ku buryo abamupinga ari nka babandi babura icyo batuka inka bati dore icyo gicebe cyayo. Uti nk'uko ugerageza gutembera mu bindi bihugu, uzashake n'ukuntu wagera muri Suwede usobanurira abazungu birambuye iby'iyo filime, dore ko nubwo bari bayihururiye batumva cyane ibyerekeranye na jenoside yabaye iwacu. Tumaze kumva icyo cyifuzo cya benshi twarashakishije, ariko kubera ko ikiganiro ari kigufi ntidushobora kuvugisha benshi, kandi hari na bamwe banze ko tuvugana. Umwe mu bebeye ko tuvugana mu bari muri Korine ni Thomas Kamerindi. Kamerindi icyo gihe muri 1994 yari umunyamakuru kuri Radio Rwanda, ubu ni umunyeshuri ariga muri kaminuza muri Amerika. Muri Korine nakoresheje telefone yabo cyane nkihagera ku itariki ya 14/4, nkoresha fax nkabaza. Izo telefone zose nakoresheje kugeza mu mpera z'ukwezi kwa kane, ntabwo nigeze nzishyura ifaranga na rimwe. Ikindi ntabwo bigeze banyishyuza icyumba namazemo n'umuryango wanjye ukwezi n'igice. Ntabwo nigeze nishyura amashanyarazi twakoresheje cyangwa se amazi twakoresheje. Nta n'ibiryo nigeze ngura muri Korine, mbese sitijyanye nta faranga na rimwe nigeze ntanga. Ahubwo tugiye kuva muri Korine baduhaye impapuro zo kwemera imyenda, kubera ko yari amafaranga menshi cyane. N'ibyo batubwira yuko, sinzi niba byarageze kuri bose, ibyo byose batubwiye yuko ayo mafaranga
Sabena ariyo nyiri hoteli Mirikorin cyangwa se umuryango w'abibumbye bazayatwishyurira nuko tuva muri Mirikorine mbese kugeza na n'ubungubu abavuga ngo barishe muri Mirikorine sinavuga ngo nibyo cyangwa ngo sibyo ibyo byose byo kugitikanye ntabwo nigeze nishyura na gato uvuze ko mugiye kuva muri Mirikorine babahaye impapuro z'amafaranga mwagombaga kwishyura nini wabahaye izo mpapuro iki cyanjye numwe mu bakozi ba Mirikorine waruzaniye niko yambwiye n'umukozi wabizanye ntabwo ari Rusesabagina kugitikanye muri Mirikorine se kuko Rusesabagina aravuga ko mwageze haraho mwageze mu buramaze mu buramashanyarazi mwari mutunzwe n'ibishyimbo n'ibigori ibyo byo byarimeze gute nibyo amazi yigeze kubura yageze aho arabura noneho Rusesabagina sinzantu yakubiye ikamyo ijya kutuvomera amazi naho bayavomaga simbizi ubundi iyo kamyo ntabwo nzaho yamwiye ibyo byose naho yakuraga amazi simbazi noneho rero ikayazana ikayashyira muri pisine kugira ngo dushobore kuyasaranganya buri muryango kabiri mu munsi naho amashanyarazi nayo yigeze kubura kuko noneho Rusesabagina akaducanishiriza imashini itanga amashanyarazi mazutu sinzi aho yavaga ibyo byose twaracanaga tukareba na za televiziyo ku biryo nabyo twarasaranganyaga abafite ibiryo bagaha abandi ariko ibyo ntabwo byari bihagije noneho bamwe bagashobora no gutuma abantu twatumaga ari nk'abasirikari bazaga muri Mirikorine gusura bene wabo tukabatuma hari abari barahunganye n'ababoyi bo ntacyo bikanga abo babuye tukabatuma kuko isoko ryararemaga ariko rero nkanjye ku giti cyanjye ntabwo nari mfite amafaranga ahagije nakubwira ko muri Mirikorine ariho nananukiye mu buzima bwanjye niho nananukiye cyane bikomeye umuryango utabara imbabare nawo Croix Rouge mpuzamahanga yazaniye ibigori n'ibishyimbo nka kabiri cyangwa gatatu ntabwo ari ibintu baduhaga buri munsi mbese mu yandi magambo muri Mirikorine ntabwo twabayeho nk'abami nk'uko abantu bamwe babikeka Thomas abavuga ko baciwe amafaranga na Rusesabagina byo babivuga bashingiye kuki sinabihakana cyangwa ngo mbihamye birashoboka ko byo wenda byabaye cyangwa se wenda birashoboka ko bitabayeho ntabwo rero namenye aho babikura icyo koze gihe ku giti cyanjye nageze muri Mirikorine kuri 14 y'ukwa kane mvamo n'umuryango wanjye kuri 29 y'ukwa gatanu muri 94 tugikabuga nta muntu n'umwe wigeze adusaba amafaranga rwose iyi filime Hotel Rwanda warayirebye iyo filime narayirebye inshuro nyinshi wowe ivugaho iki hari ibintu byinshi yerekana byabayeho nk'ukuntu abakozi bigize igande kuri Rusesabagina ibyo ni ibintu byabaye akihagera bamwe bashatse kwanga ubutware bwe ubundi byerekeranye n'ihungishwa ry'impunzi mu mamodoka atatu y'ibikamyo ya minuware hanyuma izo mpunzi zigafatirwa kuri bariyeri ibyo byarabaye n'izo modoka nari zirimo ibyo byabaye ku itariki 3 y'ukwa gatanu nako muri 94 hariya bitaga kuri sopeca barahatugumisha impaka ziba ndende twaje kuhava ku mugoroba twakuwe n'uwari perezida w'umujyi wa kigali ibyo rero nabyo muri none muhava mu gihe ahubwo twasubiye muri Mirikorine kuko uwo muperezida yaravuze ngo ntitubica ngo turababariye ntibasubire muri Mirikorine ariko nta n'ubwo bashobora gukomeza urugendo rwabo ibyo nabyo iyo filime irabyerekana ibindi yerekana byabayeho ni uko Rusesabagina yajyaga gushaka ibintu bimwe na bimwe nk'amayoga natanga ubuhamya ko nasezeraniye mu kiliziya muri Mirikorine abantu bankoreshereza rwose ubukwe bwiza bankura amayoga ni muri ayo ngayo Rusesabagina yajyaga gushaka mu mujyi gusa ibyo numvise abantu bavuga ni uko bavuga ngo Joroje Rutaganda ngo niwe bagize muri iyo filime mbese y'interahamwe ya ruharwa njye ku giti cyanjye uko nabibonye ni ikimenyetso cy'ukuntu interahamwe wenda zari zitwaye ntabwo ari we wenyine bari abakuru b'interahamwe banyuranye bashoboraga gukora icyo bashaka bagacuruza bakajya aho bashaka ibintu nk'ibyo mbese mu magambo make ibintu byinshi biri muri iyo hoteli byarabaye usibye ko ukwiye gutandukanya ibyo bita filime documentaire mbese sinzi ukuntu nabyita mu kinyarwanda na filime de fiction documentaire ni nka filime ishingiye ku kuri wenda kwabaye sibyo yego ishingiye ku kuri kwabaye ariko akivugira ku giti cye bakaba ari nawe berekana ku giti cye bakanerekana aho hantu nka Mirikorine ubwayo koko
no fiction ninabiriye nyine koko umuntu akinwa n'undi bakabikina n'ahandi hataraho ngaho koko iriya yakinwe muri South Africa muri Afrika y'epfo yakinwe muri Afrika y'epfo ikinwa n'umuntu no muri America cyangwa mu Ngereza neza n'agomba kuba mu America mu America ya abantu rero ntabwo bashobora kubitandukanya none ugasanga baravuga ngo harimo ibibi kubeshya kuko iriya filme yashatse kwerekana ibintu byinshi byo muri genocide mu mama kandi mu gahe gato urakoze Thomas Kamirindi ariko ntitwarangirije aho kuko Petero Karambizi nawe yatwandikiye adusaba ko twashakisha abatanga ubuhamya kw'abari muri Hotel de Mercoline ariko we yashakaga cyane cyane Minisitiri w'Intebe Makuza Bernard cyangwa Senateri Odeta Nyinamirimo impamvu si ukubera imyanya bafite muri leta ahubwo ni izindi mpamvu uvuga bisobanura hano muri Canada abanyarwanda twabonye iriya filime ya Hotel Rwanda twatangajwe cyane n'ubutwari bwa Rusesabagina dore ko twumvaga gusa ngo abantu barokokeye muri Mercoline ariko tutazi muri rusange uko byagenze nk'uko musanzwe mubigenza rero muri gahunda zanyu ndabasaba ko mwaho umwanya abantu ba leta bakadusobanurira impamvu Paul atari mu ntwari cyangwa se nimba ibikorwa bye atari by'ubutwari byaba byiza muvuganye na Makuza Bernard cyangwa se Senateri Madame Odette Nyiramirimo Odette akaba agaragara muri filimi mu bantu bari inshuti zikomeye za famiye Rusesabagina bari muri hoteli bakadusobanurira uko bazi Paul uko bageze muri Mercoline uko Rusesabagina babanye muri Mercoline kandi byaba byiza mutubarije niba hari icyo baba barishiye Rusesabagina impamvu nahisemo Premier Ministre Makuza cyangwa se Odette Nyiramirimo nuko ubwo nyakubahwa Paul Kagame aheruka inaha muri Amerika hari uwamubajije ku kibazo cya Paul Rusesabagina amusaba ko yamuha ingero zifatika z'abahakana ubutwari bwa Paul akavuga Premier Ministre w'u Rwanda na Senateri Odette maze kumva icyo cyifuzo cya Petero Karambizi uri muri Canada nashakishije abo twavugana ntabwo nashoboye kuvugana na Bernard Makuza Ministre w'Intebe ariko nashoboye kuvugana na Odette Nyiramirimo twabaye muri Mercoline nge n'umwana wanjye umwe twageze itariki 27 z'ukwa kane abandi bana banjye batatu n'umugabo bagera bukeye bwabo itariki 28 z'ukwa kane tukaba rero twarahavuye ku itariki 28 z'ukwa gatanu mbere twabanje kubana na famiye Rusesabagina mu cyumba kimwe 126 tuza kubonerwa icyumba 226 turishyura twishyura amadolari 400 baza kuzayavana kuri konti yanjye mu kwezi ngira ngo ni mu kwa 10 ibyo ari byo byose genocide yararangiye none aya madolari 400 na igihe cyose mwari muri Mercoline mu byukuri amafaranga yishyuwe muri Mercoline ntabwo yajyanaga n'iminsi cyangwa ngo ajyane n'igiciro uko gisanzwe ahubwo umuntu wese yashoboraga gutanga ayashoboye cyangwa gusinyira kuzishyura ayashoboye bitewe n'uko ahagaze urumva icyo gihe cyose twahamaze ntabwo kwishyura hoteli byari kuba amadolari 400 gusa hanyuma yishyuwe kuko Mercoline yari hoteli ya Sabena ni Sabena yatwaye amafaranga cyangwa ni Rusesabagina ni Sabena yatwaye amafaranga ko hari undi muntu twavuganye aravuga ati niba hari abishyuye simbiza ariko ngiye ku giti cyanjye namazemo hafi ukwezi ariko nta kintu nishyuye hari benshi batishyuye ndetse navuga ko abenshi cyane ari abatarishyuye ndibuka yuko twabiganiye tuvuga tuti twebwe turifuza icyumba rwose tukakishyura aha ni mu hoteli kuko hari ibyumba birimo n'abantu babiri batatu ariko twe twabaga mu cyumba turi abantu 28 ubwo twasanze famiye ya Rusesabagina ifite n'abandi bantu bazanye murumva ntabwo twashoboraga twese kuryama ubundi banaryamaga abantu hafi ya bose baryamaga hasi ubundi tukicara rwose dusa n'abagerekeranye tuza rero kubijyaho inama twatembereye mu hoteli tujyamo tuti hari ibyumba birimo abantu babiri batatu cyane cyane abayaya n'abazamu cyangwa ababoyi b'abazungu bari barasizemo kuti kuki bari abantu baba bonyine twe tukaba duhekeranye dutya tuza kumvikana yuko twakwishyura Metero Rusesabagina agenda asobanurira abantu ati rero abadashoboye kwishyura bamanuka bakajya hasi noneho abishyuye akaba aribo bahabwa ibyumba
nuko kuko twahawe icyumba nacyo twakibagamo ariko turi abantu n'ubundi bageze kuri 20 kuko haragumye haza abandi nanone tuziranye tukajya tugumya tukabana duri harundi watwandika avuga ati muri biriya bintu Rusesabagina yakoze mu kwezi kwa kane nyine 94 arakoresha ijambo kwishakira amahaho ku bantu bahungiraga muri iyo hoteli bakiza amagara yabo wari muri hoteli nawe igitekerezo umva ariko kimeze kubijyanye n'amagambo nange numva Rusesabagina avuga umva yarakoresheje koko iriya filimi mu kugira ngo we azagere ku ntego ze za politike ndetse ukumva nyine arico gituma baharukuke bamwe bibarakaje bavuga bati wowe waradukoresheje ukoresha iby'iyo hoteli iravugwa kugira ngo ubone inyungu zawe ukabona yuko iriya filimi mu by'ukuri yatumye Hotel Rwanda yavuzemo Rusesabagina cyane ariko nawe uyu munsi akaba akoresha iryo jwi navuga yakuye muri iriya filimi mu gushaka ahubwo inyungu za politike kandi n'ibyagiye bitaba mu by'ukuri bigasa naho bikoresha nk'ibyabaye nyirizina kandi yari filimi bitari ukuvuga ko habaye ibikinwa muri filimi ariko koko byagenze watanga urugero aho ngaho hari ibintu byinshi berekana muri iriya filimi berekana nka Rusesabagina ajya guhahira abantu akagenda hejuru y'imirambo y'abantu birya ntibyigeze bibaho cyangwa nko kwerekana Rusesabagina abantu bahungiye iwe ndetse natwe ngo turimo ntabwo twigeze tugera aho yari atuye twagiye muri mirikorine ndetse banavugaga ko inzu yacu yahiye ariko ntabwo ariko byari byagenze mbese ni ukuguha ingero zerekana ko iriya ari filimi fiction atari filimi dokumante nk'uko benshi basa naho bashaka kuyifata aho ngaho cyo nakumva nanjye ari byo ariko muri kiriya gihe cya jenoside ubwo sinigeze mubona nk'umuntu urimo urira kubahahungiye filimi wayigizemo uruhare warayirebye rwose nayigizemo uruhare rukomeye iriya filimi icyo yerekana yerekana ko habaye jenoside mbi mu Rwanda y'abahutu bakoreye abatutsi ikindi cyabaye kandi kigaragara muri iriya filimi ni uko amahanga na Loni yatereranye abanyarwanda ikindi cya gatatu ni uko abahutu bose batishe hari abahutu bagiye bagerageza gukiza abatutsi na buriya Rusesabagina muri iriya filimi ahagarariye hari abahutu benshi n'ejo bundi hari benshi bashimwe ku mugaragaro iyo baza kuba benshi kurushaho abatutsi ntibaba barapfuye bageze kuri miliyoni icyo nacyo kikaba ari ikintu cyiza iriya filimi yerekanye kikaba gifasha rwose no mu bumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda ikindi rero nanone berekanye yuko abantu bahungaga bagana aho FPR yari imaze gufata FPR nayo irwana ihagarika jenoside urakoze cyane madamu Odeta Nyiramirimo nibutse abatwumva ko mukomeje kumva radio BBC ivugira i Londres no kuri internet kuri bbcgreatlex.com ikiganiro kandi kizamara icyumweru cyose ku rubuga rwacu rwa internet mbere yuko tubagezaho icyo leta y'u Rwanda ivuga ku kibazo cy'ubutwari bwa Paul Rusesabagina reka mbanze mbagezeho bumwe mu butumwa twakiriye Jonathan Byandagara ni umunyeshuri muri kaminuza ya Lusaka muri Zambia uwo twavuganye kuri telefone hari abakecuru bagiye barokokera n'ubwo bamwe bagiye bapfa abana bagiye bakokera hariya muri hoteli Hotel Domini Corine bavuga ko Rusesabagina ni mu bantu baba barakijije abantu mu gihugu ndetse iyo haza kuboneka abantu nka Rusesabagina babiri cyangwa batatu ubwicanyi rwose bwabaye mu gihugu cyacu abantu baba barabashije kurokoka ari benshi ndetse nkavuga ko Rusesabagina urebye ibintu yakoze ari amateka akomeye ku muntu utari ufite ingabo ku muntu wari umusiviri ku muntu utari ufite n'amikoro akaba yarabashije gukiza abantu bangana kuri iyi ariko amikoro yari afite kubera ko yari manager wa hoteli urumva ko atari yoroshye kuba manager hoteli bazi ko mu gihe cy'intambara umusiviri nta power afite mbese nta ngufu afite zo kuba yakora ikintu kandi nubwo yari manager wa hoteli nta nubwo yari kubasha gutanga amafaranga kuko kiriya gihe cyari igihe gikomeye kandi nubwo urazi ko nabo yarengeraga atari abantu ni abantu leta yashakaga ngo ibe yakwita icyo gituma rero Rusesabagina urebye neza usanga ko nta n'ingufu yari afite
ahubwo hakaba hari umutima yagize kwitanga mbese abanyarwanda umunsi twagombye kwitanga tugakunda igihugu cyacu tutarebye amoko ngo umuhutu n'umututsi kuko Rusesabagina yari umuhutu kandi rwose abasha gutiza abantu ataranazi mbese nta n'icyo banafaraga naho uwitwa Uwera Fani atwandikira ubutumwa bugufi cyane ku butwari bwa Rusesabagina ariko niba Paul yarabarokoye ntiyagira umuntu uhagwa nabyo nishema kuko twari mu bihe bibi nabyo nishema naho ubundi uretse guterana amagambo y'abanyarwanda ntaho bizatugeza kuki ataba intwari kandi yararokoye abantu bangana kuriya gewe wumvise kiriya kiganiro n'intwari idasubira inyuma maze kumva ibyo bitekerezo byose nahamagaye bwana Protase Musoni ministri w'ubutegetsi bw'igihugu n'imiyoborere myiza mu Rwanda tubivuganaho bwana Musoni twakiriye amabaruwa y'abantu benshi kuri email bavuga ibitekerezo byabo Rusesabagina yamye kubasubiza bimwe mu bibazo babajije ariko ikibazo cyaje no muri kiganiro abantu bakomeje kwandika barahuza ku kintu kimwe bati leta y'u Rwanda ifitanye ikibazo kihe na Rusesabagina ko ibyo yakoze bishimwa n'amahanga ariko mu Rwanda bigasa nkaho leta y'u Rwanda itamwishimiye sizi mwebwe bisobanura gute ngiye uko mbisobanura numva nyine nk'uko icyo gitabo cyanditse na ordinary man sinzi ko na leta y'u Rwanda yigeze kubivuga reka tuganire kuri Rusesabagina muri hoteli mini colonists nari mpari filimu yo narayibonye nsoma n'igitabo icyo navuga igitabo cyo kirerekana ko ari aho adashaka kuvugisha ukuri nk'iyavuze ati nabonye umuntu ati ndamwita Peter ati ndamwita iringiri atafite umuhoro ujejeta w'amaraso atareko simuvuze icyo gihe nibwo utangiye no kuvuga n'ibyo avuga ko utabyemera byose ahubwo mperenge ku byo yanditse ntabwo simuzi ntabwo navuga ko nakurikiranye ibyeri cyane uretse nanjye ibyo ngiye numva mu bantu ibyo bavuga yuko yego hari bamwe bababariye muri mirikorine kandi bagaragaza yuko hari abayafatwaga nabi abandi akabafata neza icyo gihe rero ubifatanye no kubyumvise cyane bivuga n'abari bahari kurusha bo kuba babizi ariko muri izi ntebe twabonye hari zivuga ko ikibazo kiri hagati ya leta y'u Rwanda na Rusesabagina cyane cyane baragusha kuri perezida w'u Rwanda bavuga ko Rusesabagina we avuga ko ari ishyari amufitiye kubera ko FPL iyobowe na perezida Kagame ivuga ko ariyo yahagaritse itsembabwoko hakaza undi umuntu iruhande w'umuhutu wafashije abahutu n'abatutsi ntibicwe akavuga ko hari ikintu FPL ishaka kugaragaza kwigaragariza amahanga ko abahutu bose n'abicanyi ariko hazamo Rusesabagina bikagaragara ko noneho abahutu harimo abahutu beza benshi babona gutyo nabwo abavuga nk'uko bari bakwiriye gukomeza nyine bakareba n'ibindi sinzi yuko Rusesabagina ari umuhutu wenyine cyangwa niba nta muhutu muri iki gihugu ushimwa yuko ari iki yakoze cyatumye abatutsi badashira bigenze bityo ubwo perezida Kagame yakavuze ati uwagize ubutwari bwose bwo gukiza abantu noneho mugirira ishyari niyo navuga nti abatekereza batyo ntibari bakwiye kureba umuntu umwe barebe noneho n'ibindi abo Kagame ashima abandi bakoze koko ibikorwa bikwiriye gushimwa byashyira no mu rwego rw'intwari ariko mwebwe mubona kuba yararwanye kuri bariya abantu barenga igihumbi atarakwiye kuba intwari muri iki gihugu cyacu dufite twashyizeho komisiyo ishyiraho uburyo wahitamo kugira ngo abe intwari ibyo agomba kuba yujuje kuba rero bataramuhisemo ni ukubwira ngo hari ibyo atujuje ikindi navuga na ko ntabwo umuntu yisabira kuba intwari abenshi aho gusanga abo yakirije aribo babihagurukira bakabisaba bakabyerekana impamvu zabyo n'ejo bundi igihe twizihiza umunsi wo kwibohoza hari n'abasivili n'abasirikare babihawe n'uko ubuntu abantu babizi n'ukuntu babyumva ariko si umuntu uhagurukanywe njyewe nimo mbisabira kugira ngo mbe intwari nk'uko nigeze kumva ikiganiro kimwe ngira ngo kirimo senateri Gasamagera na Nyiramirimo n'abandi bagaragaza yuko kuko hariho bamwe bakize cya mbere bari bizanye intege ko bashaka kugira ngo bakize cya kabiri hari abo yafataga neza ndetse niyo bagira ku rwego aho tuvuge abasirikare baravuga ati turaba tuba tugiye kubica ubona yuko nta cyo yari yiteguye kugira ngo agire icyo akora cyatuma badapfa hari uwatwandikiye avuga ko mu by'ukuri hari ukuntu mubona ko ari intwari ariko kubera ko kuva
yahabwa imidari akatumirwa hirya no hino mu mahanga ubwo amaze gutanga ibiganiro bigera kuri 200 na muri icyo gitabo amaze kwandika baravuga ko bisa nkaho mudashimishwa nibyo agenda avuga hanze kubera ko we agenda avuga ati intandaro ya genocide mu Rwanda imeze gutya na gutya hakazamo kwerekana ko FPL yabigizemo uruhare kubera izo mpamvu mukaba mudashaka kumwemera ngira ngo ntabwo akwiriye gushakisha impamvu zo kwemezwa no kutemerwa yari yatubwiye agati hari abantu bavuga yuko njyewe nkwiriye kuba intwari abanyarwanda yakirije ati tumugize intwari ariko ngira ngo yanditse ordinary man kuko naravuga ngo ntabwo ari intwari niko abivuga ni nabyiza wowe usome icyo gitabo cyo nge nawe gisome na n'ubu rwose nge aho nazamubaza nk'ahantu nk'ahandi nk'abatanu ahishira abantu azi ko bicaga umuntu rero intwari washingiye ku intwari umuntu uvuga ati ntabwo ndi buvuge ukuri ariko narakubonye nibyo nagira ikibazo nacyo uretse ibyo ngibyo asomye mu gitabo ikiriya gikorwa cyo muri mil colline yarakwiye kugishimirwa kuko babwiye ko hari n'umudari mwari mwamugeni ariko ntiyaza kufata iyo simbizi reka koko bigaragara ko hari ibyo yakoze byiza nk'uko nakubwiye hari ubwo intwari ubundi navuga ngo bariya bantu bari mu kaga ngiye kubatabara nishaka mbizibe ndetse nk'uriya mukecuru wumvise akabwiye ati nkashaka ibishyimbo nkabarunda hejuru nkahura nka bintu nk'ibyo azi ngo nawe yapfa ariko akarenga akabikora bitandukanye no kuvuga ngo hari umuntu bamuhungiyeho niyo bavuga ngo tugiye kubica uwo ntacyo yagiye gukora ariko nanone ukaba wamushimiye nyine nkaho avuga ati natangaga amafaranga kugira ngo batabica nagiraga ibi n'ibi n'ibi ariko kuvuga ngo agiye mu rwego rw'ubutwari aho rero biratandukanye hari abantu benshi muri iki gihugu bakoze ibintu byinshi byiza bimwe agiriye akisidento hari ugushimirwa bitandukanye no kuvuga ngo umujyanye mu rwego rw'intwari nyango nabyo abantu bagomba kuzajya babyumva